reka tubanze tubasuhuze mu izina ry'umwami wacu Yesu. Rwose baratubwiye ngo ni umunezero, nubwo rimwe na rimwe umunezero ahantu nk'aha bitajya bikunda, ariko nanjye ndemeranya n'abantu bavuga ko hari umunezero. Yesu ashimwe. Nitwa Pastor Sande, ntuye inaha, ni umushumba w'abantu b'inaha, ndavuga hafi ya bose cyangwa uvuze uti bose. Kandi urugo rw'inshuti cyane, kandi ni urugo rw'abana twareranywe, twakuranye, twinjiranye hano mu gihugu. Rero nanjye mfatanyije n'umuryango wose ibyo byishimo byo kwimura umubiri w'umubyeyi wacu twese, tukamukura ahantu tutishimiye tukamuzana aho twumva twishimiye. Yesu ashimwe cyane. Ndi kumwe na Pastor Bajara, turakorana mu itorero, turi hamwe, twaje kugira ngo fatanye namwe muri uyu muhango mwiza. Buriya ntago twavuga ijambo ry'Imana tutabanje kuvuga aya magambo akurikira. Ndashaka njyewe mbanze nshimire umukecuru twavuze ngo ni umunezero, tumukomeye mu mashyi, ntacyo n'ubundi byaba bitwaye. Mureke tumukomere mu mashyi. Umukecuru wacu yarahasigaye, arahagarara, arera abana be, komeza umuryango, afatanyije n'umuryango mugari, aho bitari byoroshye arabikora. None uyu munsi havuyemo igitekerezo cyiza cyo kwimura uyu mubiri w'uyu mubyeyi kugira ngo uve hariya hantu uzahangaha. Ukuri ibyo nanjye ndabibashimira cyane. Haleluya. Kandi Imana ibaha umugisha. Dufite umwanya twakomeza tukavuga akamaro kabyo. Ikindi turashaka gushimira nanone uyu muryango, nibura watekereje muri gahunda bafite bagashyiramo na gahunda y'Imana. Buriya abantu benshi cyane cyane kuri iki gihe ntago bagiha agaciro ijambo ry'Imana. Yemwe uretse n'ijambo ry'Imana, n'Imana ubwayo ntago igihabwa agaciro aha. Ariko niba mwaratekereje mukagena mukavuga muti reka tuzashyire mu mwanya w'ijambo ry'Imana, Imana ibabahera umugisha kandi mwarakoze. Mureke rero iyo Mana tuyikomera amashyi. Haleluya. Ndabizi nanjye ikirere ndakibona, ntago ndi butinde kandi si ngombwa gutinda. Turagira ngo dufatanye turebe n'iki Imana ivuga, n'iki Imana ivugana natwe mu bihe nk'ibi ngibi, cyangwa se yemwe ibi bihe bijyana gute n'Imana. Yesu ashimwe cyane. Ndagira ngo nsabe George unsomere. Nateguye ibyanditswe kuko nari mbizi ko ndi buhabe, kandi mwarantumiye, mwarakoze. Ariko hari amagambo nateguye kugira ngo tuganire, kandi aya magambo ni amagambo y'Imana. Reka dusome Yohana ibice 11 n'umurongo uhere kwa 25, cyangwa usome uwo nguwo wonyine. Turaza gusoma ibyanditswe bikeya, noneho twumva icyo Imana ivugana natwe. Yohana ibice 11 25. Turi umusaba haguruke, yubashye Imana, yubashye n'abantu b'Imana,
noneho asome ijambo ry'Imana, asomere abantu b'Imana ijambo ry'Imana kandi neza baryumve. Yohana 11:25. Yesu aramubwira ati, ningiye kuzuka n'ubugingo, ngiye kuzuka n'ubugingo, unyizera naho yaba yarapfuye, unyizera naho yaba yarapfuye azabaho. kandi umuntu wese ukiriho unyizera yego nazapfa iteka ryose. ntago azapfa iteka ryose. Mbese wizeye ibyo? Rekera aho ngaho, reka dusabe dusenga Imana. Reka twese duhumirize ku maso yacu twubashye Imana. Mana yaremye ijuru n'isi, se w'umwami wacu Yesu, turagushimiye uyu mwanya turimo. Wateguye, nizera neza ko warawuteguye. Wakoresheje aba bana, wakoresheje uyu muryango mugari, bategura uyu mwanya kandi bagushyira kuri gahunda. Ndagushimiye kuko uhari, kuko n'ubundi washyizwe kuri gahunda. Yego ntago ujya ushyirwa kuri gahunda, ariko Mwami Imana urahari. Ndagushimiye kubw'ijambo ryawe twumvise. Ndashaka kuvuga nyuma yaha amaherezo n'ayahe kuri twebwe. Nyuma y'urupfu ese niki gikurikiraho? Mana nziza, ndagusaba ngo usobanurire aba bantu barahanga niki kizakurikiraho. Ese bizarangira gutya? Ese bizakomeza gutya? Abantu bakeneye kumenya, bakeneye guhishurirwa Mwami Imana igisubizo cy'urupfu ndetse n'ibanga ryihishe Mwami Imana aho hantu. Rero ngaho ngwino usobanure mu minota mikeya tugiye kumarana twigana iri jambo ryawe n'aba bantu. Reka nkusabe Mwami Imana wiyubahirize kandi abari wowe uvuga. Ndagusabye mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu, amen. Yesu ashimwe cyane, amen. Twese reka tubanze dutekereze ku rupfu. Yesu ashimwe cyane. Fata umwanya mutoya cyane aho ngaho ahuri, aho wicaye, utekereze ku rupfu. Urupfu rwaramuhitanye, ntabwo ari icyo gihe gusa. Yemwe tukunze kubona abantu urupfu rugenda ruhitana tukahaba kandi tukabibona, tukarira, yemwe tukababara cyane. Yesu ahimbazwe cyane. Ariko wari wafataho umwanya ngo wibaze, ese ibi bintu bizahereza he? Uru rupfu ruzakomeza kudutwarira abantu birangirira aho ngaho? Wari wigera ufataho umwanya ngo utekereze ku maherezo y'urupfu, cyangwa se bizarangira gute? Yesu ashimwe cyane. Uyu munsi ndifuza ngo nibura abari hano tubitekerezeho turebe n'iki ijambo ry'Imana rivuga ku rupfu ndetse na nyuma yarwo. Yesu ashimwe cyane. Ubu umuntu apfuye, cyangwa nk'uko uyu musaza yapfuye, nk'uko natwe igihe nikigera tuzapfa. Ese nitumara gupfa, ese ko yapfuye, ese ko hari abandi bapfuye, nyuma yaho ngaho tumaze gushingura abo bantu, niki kizakurikiraho cyangwa bizagenda gute? Ndashaka mbibabwire. Yesu ashimwe cyane. Ndabizi namwe abari hano hari ababizi, ariko n'ubundi hari abatabizi. Ariko niba ubizi, hari igihe waba ubizi ukundi kuntu. Ariko dushingiye ku ijambo ry'Imana, ijambo ry'Imana rifite icyo ribivugaho. Yesu afite uko yabivuzeho. Imana ifite uburyo yabiteguye. Ntago ari ibintu biri aho ngaho ngo urupfu ruze rutwara abantu, rwica abandi,
nawe ejo ruzakwice nanjye ejo ruzanyice ngo birangirire aho ngaho. Reka da, hari icyo Imana yabivuzeho. Icyambere Imana yavuze iki? Icyambere nyuma yaha, icyambere ni ukuzuka. Ingingo ya mbere, nyuma y'urupfu hariho umuntu igihe apfa, abantu bakagira ngo birangiriye aho, abantu bakagira ngo birarangiye, ndetse bamwe tukabyibagirwa. Turashima uyu muryango ko wo utibagiwe ku rupfu rw'uyu musaza, bo bakongera bakibuka, bakongera bagatekereza iki gikorwa, bakavuga bati reka twongere tumukuraho yarari, tumwimure, tumuzane. Ariko reka mbabwire, nyuma yaha ntago ari ibi gusa ngo birangirire aho ngaho. Ikindi kintu gikurikiraho nuko hariho umuzuko. Imana yacu himbazwe cyane. Nuko hariho iki? Umuzuko. Inshuti zanjye, bene data, abavandimwe bari aha ngaha, niba udashobora kwizera ko umuntu wawe nyuma yaha tumuhambye, nyuma yaha hariho ikindi gikorwa kizaba, wowe ukagira ngo birangiriye aho ngaho, ukagira ngo aho niho birangiriye, uribeshya. Ijambo ry'Imana riratubwira ngo ntago birangirira aho ngaho. Nyuma yaho hazabaho igikorwa cyo kuzuka kw'abantu bose bazaba barapfuye. Ndetse dusomye ibindi byanditswe bitwereka ko aba bantu bazaba barapfuye, barashinguwe, ngo nibo bazabanza kuzuka mbere y'abantu bazaba ari bazima. Noneho nyuma y'ibi hari umuzuko. Icyo nicyo kintu cya mbere kandi gikomeye cyane, gitanga ibyiringiro ku itorero rya Kristo. Yesu ahimbazwe cyane. Haleluya. Ikintu cya mbere ni umuzuko. Nyuma y'urupfu, ibyo birasobanutse. Noneho ni umuzuko. Ndetse reka mbabwire, umuntu uwo ari we wese, kaba kana gatoya, waba warapfuye udakijijwe, waba warapfuye ukijijwe, uzazuka. Ibyanditswe birahari. Yesu ahimbazwe cyane. Icyo ni ikintu gikomeye cyane abantu tugomba kumenya. Turire, abarira barire, ariko ubizi neza ko hariho ikindi gihe uzazuka. Ndagira ngo mbabwire ko umuzuko uhari. Ikigaragaza ko umuzuko uhari, abizera Kristo bari aha ngaha, murabyibuka ko umwami Yesu yapfuye. Amaze gupfa, ikintu kitugaragariza ko hari umuzuko ni uko Yesu yamaze gupfa agahambwa. Ndetse nk'uko tugiye guhamba uyu musaza, nyuma yaho yamara guhambwa akazuka. Hari abantu benshi bari aha ngaha ibyo barabizi, bashobora kumbera abahamya babyo. Imana yacu himbazwe cyane. Hari umuzuko uko bizagenda kose. Dore ikintu gikomeye cyane kizabaho nyuma yaha nicyo ngicyo, nta kindi, kuzuka. Niba umuntu wawe wari uzi ko atazazuka, ndagira ngo nkubwire, nguhe amakuru yuzuye, ndetse musubizemo ibyiringiro by'uko azazuka. Yesu ahimbazwe cyane. Ikindi cya kabiri gikomeye cyane kizaba nyuma y'ibi, gikomeye cyane nacyo mukitega amatwi, ni urubanza. Judgment, urubanza. Yesu ahimbazwe cyane. Tuzazuka, ariko uburyo uzazukamo ndetse n'uburyo uzacirwa urubanza bizaterwa n'uburyo wabayeho mu buzima bwawe ku isi hano utarapfa. Aho reka mbanze mareke. Yesu ashimwe cyane. Ikintu mbabwiye kizakurikiraho ni urubanza kuri buri muntu uwo ari we wese. Reka kumvikana, bene data bari aha ngaha, bumva ijambo ry'Imana. Ibi ntabwo ari ukwakira umuvugabutumwa ngo amarirungu abantu bagize ibyago, cyangwa atwara umwanya, nubwo hari abantu bajya babikora. Oya, ikintu kitubesha hano ni ukubwira abantu bakiriho, bacumva,
wagitekereza ko hari ibintu bikomeye bitatu. Ngiye kuvuga ni byinshi ariko ndavuga bitatu. Cya mbere, kuzuka kuzabaho. Icya kabiri, uzukira urubanza. Ikindi kintu nshaka kubihuza, hazabaho hari ibitabo bizabumburwa muri icyo gihe. Haleluya. Kuzuka, urubanza n'ibitabo bibumburwa. Mwami Imana himbazwe cyane. Ibyo bintu ko ari bitatu birakomeye cyane. Ndashaka kubisobanura mu ncamake. Ariko birahari birateganyijwe. Usomye ibyahishuwe igice cya mbere umurongo wa 18 harabigaragaza cyane. Yesu ahimbazwe cyane. Usomye ibyahishuwe ibice 20 n'umurongo wa 11 kugeza ku wa 15 haragaragaza ibitabo bihari byandikwamo abantu. Izina ryawe n'iryanjye hari ahantu ryanditse. Niba tujya twandika, leta ikandika abaturage bayo mu bitabo by'irangamimerere, tukaba turimo, buri muntu wese n'indangamuntu ye akaba yanditsemo. Ibyo bivuze ko no mu gihugu cyo mu ijuru hari ibitabo ndetse byanditswemo umuntu uwo ari we wese, uranditse uko byagenda kose. Haleluya. Mana hakihimbazwe cyane. Ibyo bitabo umunsi w'urubanza ndimo kuvuga, ibyo bitabo bizagarura abantu bose banditse muri ibyo bitabo. Igitabo kimwe kizaba cyanditsemo abantu bemeye Imana, abantu bizeye Imana, abantu bakijijwe, abantu bakunze Imana, abantu bakoreye Imana, abantu beza. Ikindi gitabo ngo kizaba cyanditsemo abantu babi. Iyo dusengera abantu gukizwa, tubwira Imana, twinginga Imana ngo Mana andukura uyu muntu mu gitabo kimwe mwandike mu kindi. Ndetse dukunda kubivuga, Mana andukura uyu muntu wari umunyabyaha, umukure mu gitabo cy'abanyabyaha, umushyire mu gitabo cy'abakiranutsi. Yesu ashimwe cyane. Bivuge ngo ibyo bitabo bibiri birahari. Waba ubyemera waba utabyemera, waba ubitwara uko wiboneye, ni wowe n'ibya, ariko birahari. Haleluya. Birahari. Ariko ndashaka kuvuga ngo genzura igitabo wanditsemo cyaba ari ikihe, cyangwa izina ryawe ryaba rigaragara he. Haleluya. Kugira ngo umunsi w'urubanza mvuze nyuma yaha, kuko twese tugomba kuzaca mu rupfu, upfe, uzagira amahirwe wa wundi Yesu azasanga ari muzima. Ariko hariho abo Yesu azasanga barapfuye. Icyo gihe uzazuka nk'uko nababwiye. Numara kuzuka uhagarare imbere y'intebe y'urubanza. Icyo gihe imbere y'intebe y'urubanza marayika azazana ibyo bitabo byombi. Haleluya. Ibyo bitabo byombi bigende bigaragaza amazina y'abo bantu bazaba bahagaze imbere y'intebe y'urubanza. Reka mbabwire, ngaha turibeshya. Reka ngorore aka kantu abarokore baraha n'abatari abarokore tubyumve neza. Hano imbere y'urubanza twese tuzagaragara. Waba ukijijwe waba udakijijwe, uzahagarara ugaragaza ibyo wakoze. Bibe byiza ujye ahantu, bibe bibi ujye nawe ahantu. Dufite umwanya wo gusobanura aho hantu, ariko twese uko tumeze, umuntu uwo ari we wese azahagarara imbere y'intebe y'urubanza. Haleluya. Reka mbabwire, imbere y'intebe y'urubanza tuzaba tuvuga ibyo twakoze tukiri bazima. We ibyo yakoze ntago dushaka kubimenya, ntitubizi, ntago dushaka kubigendaho, tubyihorere. Byaba byiza byaba bibi, ibyo ntago nshaka kubigendaho. Ndashaka kugenda ku bakiri bazima. Ndashaka ko
twigendaho twebwe abakiri bazima, ibintu dukora bizatuma uhagarara imbere y'intebe y'urubanza ni ibiki? Ikindi ko ibyo bintu utazabyihana biramutse ari bibi umaze gupfa, ugomba kubyihana ukiri muzima. Haleluya. Niyo mpamvu ahantu nk'aha iyo turi aha ngaha tuvuga ubutumwa, ntago tuba dusengera aba bantu, ntago dusengera umuntu wapfuye ngo azuke. Hazutse umuntu umwe wenyine, Lazaro, nawe ni Yesu wamusengeye arazuka. Urupfu rurahari rwaremewe, nta umuntu wahakanye urupfu, ntibishoboka. Ntago wasengera umuntu ari bupfe ngo akire ngo yongere azuke, ntago bibaho. Ibyo ngewe niko mbizi nk'umushumba. Urupfu ni yindi nzira umuntu aba agomba kunyuramo, ariko ikintu gikomeye ni nyuma y'urupfu na mbere yaho. Noneho ibizakuranga nyuma y'urupfu bizaterwa nuko wari umeze mbere yaho. Yesu ahimbazwe cyane. Ibikorwa byawe nyuma y'urupfu ntago bizagaragara n'ibyo wakoze mbere utarapfa. Haleluya. Noneho ndashaka kuvuga ngo nari nabashije nk'umutwe w'ijambo ry'Imana, navuga ngo nyuma yaha bizagenda gute? Se bizaba bimeze gute? Nyuma yaha ukuntu bizagenda bizaterwa nuko wari umeze mbere yaha. Ndavuga mbere yaha. Haleluya. Mbere y'urupfu. Icyo uzaba cyo nyuma y'urupfu kizaterwa n'icyo wari cyo mbere y'urupfu. Ubwo bivuze iki? Bivuze ngo mbere y'urupfu gira ibyo utegura byiza, ariko niba ushaka gutegura ibibi n'akazi kawe, ngiye icyo nkubwira nuko imbere hari urubanza, kandi urubanza udashobora kwikura, udashobora gushaka avoka ngo aruburana rutsinde. Niyo wagira uti, icyo gihe nta urubanza uzaba uhagaze nkawe wenyine. Haleluya. Rero reka tubabwire ngo Imana irashaka twebwe tukiri bazima, nibo ishaka abantu bazima. Haleluya. Ongera dusomere uwo murongo, kandi ubwo ndimo ndasoza. Dusomere jya mu byahishuwe. Reka dusome. Aravuze ngo mbona intebe y'ubwami nini yera, mbona n'uyicayeho, isi n'ijuru bihunga mu maso hayo, ahabyo ntihaba hakiboneka. Mbona abapfuye, abakomeye n'aboroheje, yego, bahagaze imbere y'iyo ntebe. Bari bahagaze imbere y'iyo ntebe. Nuko ibitabo birabumburwa, ibitabo nababwiraga birabumburwa, kandi ikindi gitabo kirabumburwa, ariko icyo gitabo cy'ubugingo cyari ni igitabo cy'ubugingo. Abapfuye bacirwa imanza n'ibyanditswe muri ibyo bitabo zikwiriye ibyo bakoze. Yego. Inyanja izagarura abapfuye bo muri yo. Yego. Urupfu n'ikuzimu bizabagarura. Yego. Abapfuye bo muri iryo bacirwa imanza zikwiriye ibyo umuntu wese yakoze. Yego. Reka dusenge Imana, reka duhaguruke dusenge Imana. Tumenye ko hari intebe y'urubanza twiteguye kujya imbere yayo. Nsengeye Mwami Imana aba bantu bari aha ngaha, munsi utazatugeraho udutunguye. Ni igihe cyacu cyo kwitegurira iyo ntebe, ni igihe cyacu cy'amazina yacu akandikwa muri icyo gitabo cyiza cy'ubugingo. Ni igihe cyacu cyo kureba nyuma y'urupfu n'iki kizakurikiraho. Turabibonye, tuzazuka kandi tuzukira ubugingo. Ntago tuzazuka tuzukira gucirwaho iteka birakajya. Nsengeye aba bantu bose batekereze kuri ayo magambo, basubireyo bagize icyo bahitamo, maze ubwami bwawe ntibuzabuzurire hejuru, ahubwo bazabwishimira. Ndagushimiye mu izina rya Yesu. Amen.